ukurikije igice twahariye ubuzima mu makuru y'ibiganiro byacu bya buri munsi. Kurikira impagarike, menya uko wakwirinda indwara ndetse n'uburyo warwanya igwingira ry'abana, bityo tububake ejo hazaza heza. Byose murabigezwaho n'ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima RBC, n'ikigo cy'igihugu gishinzwe imikurire no kurengera umwana MCDA. Ndabasuhuje kandi mbaye ikaze mu kiganiro kigufi kuri gahunda yo kurandura igwingira. Aha turi mu karere ka Nyabihu, njye mugiye kubana muri iki kiganiro ndemiriyene Kayitesi. Nubwo Nyabihu iboneka mu turere dufite ubutaka bwera, hakaba hatava izuba ryinshi, ahubwo hakarangwa n'ubuhehere kandi hagafatwa nk'igicumbi cy'ubworozi, hakaba haboneka amata ahagije. Abagabo akenshi bo muri aka karere byakunze kugaragara ko hakiri umuco wa kera ko kugaburira abana no kubitaho ari iby'abagore. Ibi bigatuma umwana atabona rwa rukundo kuko atitaweho n'ababyeyi bombi, nk'uko bivugwa n'aba babyeyi barimo abo mu rugo rwari rwararwaje imirire mibi, ndetse n'umwe mu bagabo bigaragara ko afite urukundo rw'umwana we akaba ari umutemberana ni mu mvura nyinshi yitwikiriye umutaka. Ubwo ni umugabo ntago ari kuvuga ngo kweza ngo uhitugurishe ntago ari byiza, kuko ibintu mwabihinganye n'umugore ugomba kweza no kubigurisha mukabijyamo inama, asagurira n'abantu urugo bitabimariye ku isoko byose. Ngeze ndabizi kwitegura ibitunga umubiri n'ibirinda indwara n'ibitera imbaraga. Ni nanjye wamwambitse ubwo no kurambura ambiga pampa kongera bera muri godansi ntuye mu karere ka Nyabihu, umurenge wa Rambura, kagari ka Nyundo, umudugudu ni Nyempanika. Nagwaje umwana aja mu mirira mibi, abajyanama b'ubuzima baratusura batwigisha gukora akarima k'igikoni, nawe uri kukabona. Umwana turamuvura arakira, twigisha gutera imboga, nta nari mbizi. Ubungubu umwana ni muzima, nta kibazo, nta nubwo azongera kugwara imirire mibi n'umunsi nagumye n'abo nzabyara. Ubwo twagiye mu matsinda twikubira hamwe ndaguriza, nta kibazo, tugeze ku ntera nziza. Umwana tumutekera ibyubaka umubiri, ibirinda indwara n'ibitera imbaraga. Ashishe kibondo arayinywa, ku bitaro barayiduha. Mbese bwaki mu rugo rwacu yaracitse. Kubibona kubu tugiye guteka ibitunguru birimo dodo, agize amezi 15 agwara bwaki, asubira ku biro 2.5, none ubungubu bafite amezi 19 ariko afite ibiro 15. Izina ni Sibomana Jean Claude, nkaba ndi umubyeyi w'urumuri mu mudugudu wa Nyempane, kagari ka Nyundo, umurenge wa Rambura. Muri gahunda yo kurwana n'imirire mibi n'irwingira ry'abana, mfatanyije na madamu twaje kugira akarima k'igikoni, tugira intuza imbuto z'ibinyomoro, tuza kugira ibihaza biribwa. Ariko muri uko kurwana n'igwingira n'imirire mibi harimo gutegura indyo yuzuye igizwe n'ibitera imbaraga, ibyubaka umubiri, ibirinda indwara n'ibikomoka ku matungo, tutibagiwe n'ibinyamavuta. Twaje kwibumbira mu makoperative tubona ingurube, murayibona ahangaha, ku buryo iyo hataje kuboneka amagi tuza gufata muri ya matsinda kubera dutangamo ingoboka. Iyo ngoboka rero ikaza kugufasha kubona amagi, amata, ukagaburira umwana wawe ku ndyo yuzuye. Kuba ndi umubyeyi w'urumuri harimo byinshi twigiramo, harimo kuvumbura nanga se gucukumbura. Twumvaga ko irwingira wenda biterwa niwe n'uko umuntu aba yariye ibirayi nanga se ibijumba bitera imbaraga gusa, ariko ku bantu bo mu cyaro ikadushyiraho igikoni cy'umudugudu kugeza kuri ubu ngubu hehe n'irwingira. Ubundi inshingano nyinshi umugabo agomba kugira mu rugo, agomba kuba afite akarima k'igikoni, agashakisha uburyo umwana agomba kubona amata, akashakisha uburyo ukuntu agomba kumuha igikoma akakinywera ku gihe, agahoramo kuyakuya kugira ngo afatanye na nyina amurinde za ndwara z'ibyuririzi zishobora kumutera kuba yagwara afite imirire mibi. Twarahuguwe buno nta bana bagikunda kurwara bwake. Dufite amatsinda abagabo n'abagore duhuriramo buri nimugoroba. N'akarere kabugizemo uruhare, baduhashisha kibondo bakatuha amata, n'inka zagira inka baraduhaye nta kibazo. Ubu mfite akarima k'igikoni kagira igiti cya avoka, bampaye yagira inka, abana banje bakamigwa, kandi ngaha n'abavandimwe amata batari bahabwa inka.
Nubwo aka karere karimo abana bafite imirire mibi ariko bafite ingamba zirimo no kwibanda ku babyeyi cyane cyane b'abagabo kuko aribo umutwe w'urugo. Ubuyobozi mu gushaka umuti w'iki kibazo bifashije gahunda y'amatsinda yitwa Abandebereho arwanya amakimbirane mu miryango no guhindura imyumvire ku buzima bw'umwana n'umubyeyi. Iyo gahunda iteye ite? Twa Simenze Pascal nkaba ndi umuyobozi w'akarere wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage mu karere ka Nyabihu. Akarere ka Nyabihu kari mu turere twagaragaje stunting cyangwa se igwingira riri hejuru cyane, ariko hamwe n'imbaraga z'ubuyobozi, hamwe n'ubukangurambaga, hamwe no gukorana neza n'uyu mushinga wa SPRP, twagaragaje kugabanya stunting mu buryo turi mu turere twashoboye kugabanya mu buryo bufatika. Aho twari turi kuri 59% turamanuka tugera kuri 46%. Ntabwo ari urugamba rwari rworoshye, cyane cyane ko igwingira cyari ikibazo kitumvikana neza, kidasobanuka neza ku babyeyi, ndetse rimwe na rimwe n'abayobozi ugasanga ntabwo babyumva. Turacyari hejuru cyane, turifuza kumanuka, ndetse byanadukundira ntitugire umwana n'umwe wagwingiye. Biratanga icyizere cy'uko ikibazo cya kigwingira kiribuze kugabanyuka ku buryo bufatika. Tumaze kubona yuko igwingira n'imirire mibi mu karere ka Nyabihu ridaterwa no kubura ibiryo, ahubwo biterwa n'imyumvire n'imyitwarire. Twaje kureba aho bipfira cyangwa se hari ikibazo cyane, dusanga ikibazo kiri mu myumvire y'abagabo. Batumvaga yuko ubuzima bw'umwana, imibereho y'umwana ise agomba kugiramo uruhare. Aho rimwe na rimwe wanabazaga ikibazo cy'umwana afite kigasubizwa na nyina gusa, kandi ari hamwe na se, nawe yakagombye kuba amufasha gusubiza ikibazo umwana afite. Ndetse kakajyamo n'ikindi kibazo cy'amakimbirane mu miryango, bituma bigira ingaruka ku mibereho y'abana. Aho umushinga twise Bandebereho, aho twashakaga abagabo b'icyitegererezo bashobora gufasha abandi, bashobora guhindura imyumvire ya bagenzi babo, batubera inyigisho cyangwa se batubera imfashanyigisho, badufasha mu bukangurambaga. Ubu ngubu twavuga yuko turi hamwe mu myumvire, mu myitwarire no mu mikorere, mu mpinduramatwara twifuza mu baturage bacu. Gahunda rero ya Bandebereho iradufasha guhindura imyitwarire, imyumvire, imikorere, aho byagaragara ko hari ikibazo. Tumaze kugira abagabo bagera ku 8,000 birengaho bakeya, kandi turifuza kubongera, ndetse n'ubushake bwa bagenzi babo burahari. Ibyo rero turizera neza yuko hari icyo bizatanga. Iyo uvuye kuri umwe ugeza ku 8,000, haba hari icyizere cy'uko umubare ugenda wiyongera. Nimureke duhinira, ariko tuyibutsa ko uru rugamba ari urwa buri wese, cyane cyane ko ubuzima bw'umwana buba bureba ababyeyi be by'umwihariko, kandi abagabo ntibigire ba n'ibindeba bagakurikirana umugore kuva gisama kugeza umwana agejeje imyaka 2. Ndabashimiye abo twabanye muri iki kiganiro kigufi, ndetse n'abagabo bagaragaje ko bahinduye imyumvire bakaba aribo babandebereho muri aka karere ka Nyabihu. Njye mwari kumwe muri iki kiganiro kigufi, ndemiriye ne Kayitesi. Igice twahariye ubuzima mu makuru n'ibiganiro byacu bya buri munsi. Kurikira Impagarike nibwo wakwirinda indwara ndetse n'uburyo warwanya igwingira ry'abana, bityo tububakire ejo hazaza heza. Byose murabigezwaho n'ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima RBC n'ikigo cy'igihugu gishinzwe imikurire no kurengera umwana NCDA.